Jiza kuri wa muno kwa subscribe kwa Sukumeda TV uno mungu wa Banyarwanda Jesu kwa mipangi chojile mungu wa umami wa bagore Banyarwanda Banyarwanda kazi ndagira ngo uyu munsi mbaganirize ku muntu bita Ngabo Medard. Uyu musore Ngabo Medard mukunze kumva buyita Medi abantu benshi cyane bakomeza kugenda bamuvugaho bitandukanye. So nkanje umuntu umuzi uzi na trick arimo muri no minsi nshobora kubabwira ko ibyo mwabonye banditse ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ngo Medi yamaze no kwerura ko yinjiye mu gakiza bya nyabyo. Ibi bintu twavuga ko ari nk'abaringa. Impamvu uvuga ko ari baringa ni iyihe rero? Niba koko umuntu bita Medi yinjiye mu gakiza, hari indirimbo zimwe na zimwe yagiye aririmba zisi, ubundi baravuga ngo niba ugiye ku mana cyangwa se niba ugiye mu murimo w'Imana, ibintu byose by'isi wabagamo urabitwika, ibindi nta na kimwe ugomba kugira gute, nta na kimwe ugomba gutunga muri bya bintu wakoreshaga n'ubundi byagushyiraga mu moshya. So nk'umuntu wagiye abwiriza ibintu by'ubusambanyi, ibintu by'ibikiri biki byagiye bivugwa mu ndirimbo yagiye yaririmba, yagakwiye kugenda akavuga ati noneho ubwo ngiye gukurikira Imana reka ndeke ibindi byose by'isi. Mu kubireka no kugenda ugafata ya YouTube channel washyiragaho bya bintu uziko bishobora gukomeza kwangiza ubwonko bw'abana bakiri bato bitewe n'uko wabyisi by'isi, ugasigaho indirimbo bitangirira ubuntu, ibindi byose ukabisiba. Ntabwo tuvuze ngo usibe channel yose, genda ufate za ndirimbo zose uzisibe, cyangwa se wenda niba utaremeranye n'umutima wawe uzifate uzi hiding bigaragare ko wenda wamaze kwinjira mu gakiza, noneho indirimbo zisi ubaye uzikuyeho. Ntuzisi ugende uzifate wenda unazihidinge da. Mu gihe umuntu bita Medi atarakora ibyo bintu byo gufata izo ndirimbo yisi zisi ngo azisibe cyangwa se azihidinge, azaba atarinjira mu gakiza. Ni ukuvuga ngo aracyari habiri indirimbo zisi, abafana baracyazumva, aracyakomeza kubwiriza mu buryo burenze direct iby'isi. Niba agiye kuza mu murimo w'Imana rero ahitemo kamwe, akomeza aririmba izo ndirimbo z'agakiza, izo kuramya no guhimbaza, ariko iby'isi birekere iyisi. Aka kantu Medi akoze ni ibintu ashobora kuba yaragiriwemo inama n'umuvandimwe bita Mbabazi Lick cyangwa se Mbabazi Lick kuba muzi neza. Urabona Lick Lick yagiye mu bintu by'Imana gutyo n'ibiki byose, ahita abwira Medi ati sasa rero buriye kugira ngo utwike neza, urabona ko kariyeri imeze nk'igiye kurangira, hari abandi bana basigaye batwika baririmba indirimbo z'abakobwa ngo bavuga zandagatswe n'ibiki, ubwo rero ushatse wakiyizira muri ibi ngibi nabyo tukajijije tukiyibira abakristo, ni muri ubwo buryo. Ubwo rero uwitwa Medi ndabibabwiye, ino video ndabizi zamugeraho neza, niba ashaka kujya mu gakiza indirimbo zisi azireke azisibe cyangwa zihidinge ntituzongere kuzibona. Bitari ibyo nta gakiza arimo shari njyo kujijisha kugira ngo indirimbo yitwikire n'ubundi gire views. Murakoze cyane.